Ariko abakiriya uyu munsi bagewe. Oh no! Saa 2 zirinze zigera, saa 3 ziragera, nta mukiriya n'umwe ndabona. Ibi birakabije pe. Kangumye nicurangire, nta kundi. Oh my God! Yeah! Na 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 na, yeah. Ase ibi nabyo ndabirambiwe. Njye ubu njyewe nabizinga nkajya kwiryamira neza. Ubu urambwira ngo saa 5 zirageze noneho. Ubu si ibintu, ariko kambe nihanganyeho iminota mikeya turebe. Umeze ute se? Uri mu kazi se? Ndi mu kazi. Uyu munsi man nahuye n'uburibwe. Mbwira se nyine uko bimeze. Uje kwenda twa tuntu se? Eh. Ndakuzi aho ukunda amafilime. Hari ikindi cyakuzana se? Oya. Zana nkugire. Irakubita se? Ubu se aka kantu kawe nta virusi ziriho ra? Nazo? Okay. Good! Great! Awesome! Outstanding! Amazing! Filime, ushaka filime yitwa ngo iki? Filime se? Eh. Inshyashya yose ije rwose ndayakira. Inshyashya yose? Yose. Kanze nkwereke. Ndagufite rimwe, bamutamo, bamutamo, manuka gutya, manuka gutya, gusa. Akaba gakunze. Kubona se gakubi? Noneho kanihutishaho gakirere, ntabwo uragera. Evaporation activated. Rebe, arabanza utse. Turore. Rebe, ndagufite rimwe, bamutamo, bamutamo, manuka gutyo, ariko manuka icyogajuru gusa. We, niwe ukurikiye uyu, nawe ahita yinaga ku cyogajuru kuko ari Si aka se? Hari akandi. Aka ni gashya gashya kasohotse Gatera mu ahubwo. gitondo. Ya. Okay. Karimo kujyaho. Nta kandi se ushaka? Akandi se? Mm. Ubu ni se filime igura angahe? Filime ni 200. Ah, nawe genda urahera. Ni 200, ariko nkongeza n'akaririmbo kari hit muri iyi minsi. Kajugumira? Ego ko Jugumira irimo. Aha. Jugumira, Jugumira. Ding dong. Ko ni ko se ari umuntu? Reka nkuriramo nkwishyura nyine nigende. Ya. Sawa. Hari akandi gasizoni kagiye kuza ubutaha, uzaze nako nkagucangemo. Ah, ndabona ntangiye kuyakorera da. Karibu kiriya. Tuguha agakiza. Nshaka Ndacya Comedy. Ndacya Comedy. Burya si nawe ujya uzireba? Yego. Ndacya Comedy ujya uzireba? Eh. Zana nkushyirireho. Ushaka kumpa imfunguzo we? Ah, uzi ko uyu munsi nari ngiye kubwirirwa habuze gato. Wumvise ko iyisomye? Ndacyakomedi, ariko mbanza uzikunda. Niyo filimi narebye bwa mbere. Ha, ziraryoshye. Ndacyakomedi, mbanze nkushoneshe hose. Banza unyumishe mbere yo kumanuka ugende. Ndacyakomedi. Ubwo se muri wakunze akahera? Njyewe nakunze komedi Yitwa? Mwahuriye muri wese. Dore ngiyi. Ntabwo ari. Nagariyo waguha akase ko n'akari keza, akaba akita ibirori byo mu cyaro. Yihutishe, yihutishe ndebe. None wamaraga iki mu nzu? Kariya gasaza rero karakina, si wakabonye? Yewe, dore agasaza. Burya rero ziriya komedi ureba ni izanjye, zino komedi ni izanjye. Umva, gira vuba. Noneho Ye. dore hano ibirori byari bigiye gutangira. Bari bagezeyo, uraje rero. None uburyo babyinnye umuziki, wabibonye? Ibirori byo mu cyaro we. Komedi ni 100. Nta mafaranga mfite, urangwa. Kugukopaho nta kibazo. Kuri ndacya komedi Oh no! ahubwo ushaka komedi zingana? Njyewe imwe niyo nakunze. Yonyine? Na ka kandi nakubwiye bwa mbere, nako nabonye keza. Nako kariho. Izi cyabize bikunaniye. Bigeze kuri 97. Ko biburishije? Nta kibazo, biba biri kujyaho hariya mu nguni. Ndabona bigezeho. Ubutaha uzagaruke. Ndazireba mani. Amafaranga yo ntangiye no kuyabona. Ya ndirimbo ya Kiri ako wa mwana yatumye nkunda indirimbo ya Kirisizi Jugumira. Je suis désolé utagira ngo ndi mililo Itasigati yatumye mbura control. Sinazuba rubereye mwihore. Don't you worry, no man check. N'amasaha ageze kure da, aho nshaka kwirebera agafilimi. Uno munsi ndishyura iki? Kajye kureba wa mugingo urimo amafaranga yanjye, igiceri cya senkani akorera narahamenye. Salama mushuti wawe. Nari. Umeze ute se? Nta kibazo, ndaho ndashima nyine. Uje kwenda agafilime se? Agafilimi. Nyishyura senkani. Filime? Iyihe kandi? Nta mafaranga undimo. Kare kare hako amafaranga uhora unyishyuza nayo. Kubabona ngo ni abadije kweri, ni abambuzi. Ni abadije amafaranga. Nta giceri cya senkani nakugurije icyayi turi kwa bakagisi. Wowe njyewe unguriza? Nkuguriza nyine, mpereza ahubwo amafaranga Mana yanjye. Urayampa, ntabwo uyampa? Yavuze ngo wimpereze se n'amafaranga nkurimo. Kwa kadigi ni amafaranga ntabwo. Kubita. Mpereza amafaranga yanjye, igiceri cya Iki? Ntaki ndakibonye. Aya mafaranga Did nawe wanyishyuye? uyu munsi winsakuriza. Dijama amafaranga yanjye. Kora icyo ushaka noneho. Amafaranga yanjye nyine. Umva nkubwire, ntayo nzaguha. Nese Dije, uragira ngo turwane? Urwana wambasha se ubundi njyewe? Hakuranse. Mana yanjye. Njyewe urabona wamfasha? Urambaza iki? Urugiye no kumena, mpereza amafaranga yanjye. Ntayo nkuhaye. Arimo. Ntayo nkuhaye. Abantu bariyenda, ubu se nk'uyu anywera amafaranga yajyana he? Nkora amafaranga yagiye. Gusa amafaranga umbaze. Arayanya ibintu none rero ikindi se ngo mbimenye, abajeje b'iyi minsi ni amakinge. Ariko kanze mfate umwanzuro, kanze ino mashini ntware, wenda azaze kundeba abanjye. Njyewe narenze nariyerungeye kandi akantu bagakuramo. Uri mu biki? Uri mu biki wowe? Umva nyine mubwire. Ko byegira imashini ni izawe? Umva nyine mubwire. Aha. Umuntu wakoreraga aha ngaha, njyewe nari ndi kumwe n'umugabo wanjye, ndebye nsanga arabuze, niwe wamukoresha. Wasanga unyiciye imashini. Yicaye mu Wasanga unyiciye imashini. nyine banza urebe, urabona itaka se? Itonde. Nyine urabona itaka? Itonde, banza ndeke imashini yanjye uyishe. Ngo itaka yo kuyikoresha. Ni nzima. Ugize amahirwe. Nyine reka ngusobanurire. Ugize amagasobanurire. Njyewe nari njeje kwishyuza igiceri cyanjye n'icya 50, nta nubwo ari menshi, mve Aha. n'ukuntu noneho njyewe ndahagarara ndi kwitunganya kugira ngo ntabwo ndahagarara ndi kwitunganya mu buryo yanyiriye amafaranga, ninukiye mba ndamubuze da, niba ukoresha amagi. Rero iyi mashini yamuhayeho akazi, reba nyine ubwo yarakunereye, bari bamuhamagaye harabura. Uri kubona inyana y'imbwa irashaka kunzingira imashini ira. Urazi uburyo imashini ihenda? Ariko kandi amamagara uriya musenti nawe wambura abakiriya agashaka kundaburiza. Ubuse ubu namubona ahora ko kuri phone agira phone y'agapfa. Aha buriya acuranze cyane rwose yahita abimenya akaza. Bose. Ni jyewe. Nari ngize ngo ni igihe Komera, kije komera. kunyiba filime sha. Oya humura, ahubwo Eh, hari umujamo aruzizinze. Wari uzizinze? Ngo muri mideli. Ubwo ni cya kigo va ku kigo kimara. Byagenze ute se kugira ngo bigende gutya? Kiba kiri kuntesha birimo senkana, ariko cyabigize indirimbo. Ntabwo njye ntabwo mbabyitayeho. Byose byagenze ute? Uriya mushenzi yarandakaje man. Buri munsi kunyishyura senkana. No mu bantu ushaka. Senkana yawe. Icyo giceri ndagikukata, nzakimuha. Boss. Oya, aba aguserereje ngo mwishyure, ntabwo ariko ashatse kuvuga ngo uzahore wambura n'abandi, aba ahubwo aba ashatse kukubwira mwishyure nyine ko Ariko kuko iyo yabikoze n'abandi. Wahimbye kureba urabona wambona se ukagira ngo nabugomeye cyangwa No. ko nabwo ntacyo nyihaye shido kana nigendere, ariko uzasubirwa. Boss. Akira senkani zawe uzemere wa muhungu, ibintu byakomeye. Ngo nanjye nyagikire kitaza kunyireza gaga.